Mu mwaka w'1954 nibwo hubatswe ikigo nderabuzima cya Kinigi giherereye hafi ya santere y'ubucuruzi ya Kinigi. Kuva muri uwo mwaka ntikigeze cyongererwa ubushobozi yaba mu nyubako no mu bikoresho. Abahivurizaga mbere y'uko kivugururwa bavuga ko amazi yava mu birunga yakigeragamo bigatuma badahabwa serivisi nziza. Wanashakaga n'ibintu kubera imvura ino mu karere yabaga nyinshi hagatemberamo amazi. Hakaba ibikoresho bimwe bitembye, abaganga babishaka bakabibura, waba wasizemo nk'ikayi wagaruka kuyishaka ugasanga ntayo. Ku buryo iyo nyubako abarwayi babaga barwaye, ugasanga abarwayi bamwe baryamye hasi. Ariko ubuntu kuri turi isagaguye buri wese afite igitanda cyaryamyeho. Aho abarwayi batabonaga ahantu ho kuryama hahagije, ndetse aho Santé de Santé yubatse twagiraga ibiza amazi akaza akanyuramo akaba yatwara abantu. Muri uyu mwaka ubwo hubakwaga umudugudu w'icyitegererezo wa Kinigi, byagendanye no kuvugurura iki kigo nderabuzima gishyirwa ku rwego rwisumbuye kuko cyongerewe ubushobozi. Iyi mashini mubona ni imwe mu mashini zifashishwa mu gutanga serivisi z'ubuvuzi bw'amenyo hano mu kigo nderabuzima cya Kinigi. Iyi ikaba ari serivisi yiyongereye iki kigo nderabuzima ubwo cyavugururwaga. Uretse iyi serivisi, hari na serivisi y'ubuvuzi bw'amaso na serivisi yo gupima ababyeyi batwite izwi nka ekografi. Izi serivisi ngo zaruhuye abagana iki kigo nderabuzima cya Kinigi kuko batagikora ingendo ndende bajya ku bitaro bikuru bya Ruhengeri. Buri muturage wese wa hano yaje bakamuha serivisi inoze, bakamukorera, yazana umurwayi bakamuvura neza, yazana umugore we cyangwa umubyeyi aje kubyara bakamubyaza neza agataha afite ubuzima kugira ngo mushimisha nawe mu mutima wiwe. Kugira ngo umubyeyi amenye uko mu nda bimeze byasabaga ko amanuka i Musanze. Ariko umubyeyi w'igihugu yadukoreye bikomeye, ubu umubyeyi baramupima uko umwana ameze mura nta kibazo atavuye hangaha. Ndetse amazu hari serivisi zindi twongerewe nk'iserivisi y'amenyo ntayo twagiraga, iyo irahari. Umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Kinigi Mukasine Clemence avuga ko ubu umubare wabo bakire wiyongereye, aho nibura ku munsi abahivuriza baba bari hagati y'ijana n'ijana na makumyabiri. Ikigo ku munsi dusigaye twakira abantu hagati y'abantu ijana n'ijana na makumyabiri. Mbere y'uko rero tukigeramo twakiraga abantu hagati y'abantu 60 na 80. Urumva rero ko umubare w'abakigana wariyongeye. Urebana n'umubare w'abaturage tuba tugomba kwakira, ubundi tubarirwa abaturage 22 n'ibihumbi 84. Tugende rero kubaza batugana ku munsi, ugereranyije usanga nk'abantu 50 baba baturutse mu mpande zidukikije. Iki kigo nderabuzima cya Kinigi cyahawe ubushobozi bwo kwakira abarwayi bivuza badataha bagera kuri 24 n'ibitanda 10 byashyizwe mu nzu y'ababyeyi. Yaba batujwe mu mudugudu w'icyitegererezo wa Kinigi ndetse n'abaturuka impande zitandukanye bashimira umukuru w'igihugu bakamwizeza ko bazasigasira ibikorwa remezo ndetse ko batazongera kurembera mu ngo. Icyo twakizeza Perezida wa Repubulika muri gahunda ntago tucyambe tugomba kushyira mbere nuko tuzaharanira ko buri muturage uko dutuyemo hariya buri wese yaba yaratanze mitiweli ku buryo nta muntu wazarembera mu rugo, tukagenda tukagera kuri Centre de Santé tugahabwa serivisi. Ikindi kandi kuko nk'abantu bayituriye tuzabungabunga umutekano wayo n'ibikorwa byayo ku buryo bizagira umutekano, ntabe hari uwabihungabanya cyangwa se ngo yangize ibidukikije bihari. Ikindi natwe tutamuhemukiraho ni uko ibi bitaro tugomba kubigira ibyacu, tukabigirira isuku ku buryo nta wabihungabanya umuntu arebera. Dr. Muhire Philibert, umuyobozi mukuru w'ibitaro by'icyitegererezo bya Ruhengeri, ashimangira ko abo mu gice bakunda kwita ku ishyamba bakoraga ingendo ndende baje gushaka serivisi ku bitaro bikuru ubu bagabanutse, kandi ko serivisi y'ubuvuzi bw'amaso itaratangira gukora neza iri hafi kubonerwa umuganga. Kirimo kirafasha rero abarwayi kuko serivisi zirimo zitangirwamo nshya ni serivisi zaganwaga n'abantu ku rwego rw'ibitaro. Murebe rero ikigo nderabuzima kiri ruguri mu murenge wa Kinigi. Buriya mu bigo nderabuzima byose tugirayo abaforomo bahuguwe mu bijyanye no kuvura indwara z'amaso. Ariko turashaka kureba uburyo twabaha umuforomo w'umutekinisiye, umuganga w'umutekinisiye mu bijyanye no kuvura indwara z'amaso, akajya gufasha uwo muforomo ku buryo noneho na ba bandi bamanuka baza muri izo serivisi zijyanye n'ubuvuzi bw'amaso bwisumbuye gato bashobora kuzihererwa hariya. Iri vuriro riri mu bikorwa remezo bigize umudugudu w'icyitegererezo wa Kinigi, watujwemo imiryango 144 muri uyu mwaka wa 2021. Ari Muhirwa mu karere ka Musanze.